rugambwa Auguste twakundanye muri uko kwezi kwa mu byukuri nkajya no kumusuraho yabaga ariko nkahasanga umudamu umwe w'umukecuru akambwira ko ari nyirasenge mu byukuri nabimenye nyuma y'ubuko ariko yari umugore ariko nayo babiziranyeho akambwira ko afite umwana umwe kandi mu byukuri afite abana batanu Auguste yarakurikiye ubutaka bwanjye kuko byanaje no kurangira buriye nayo mpamvu y'ibi byose kugira ngo ajye kumaca no kunsebya nari nzi ko abantu bakuze batajya babeshya ariko abantu umuryango nashatsemo sinzi ntagwa mbere imfura warambeshye haba uwo mukecuru ngo ni mabukwe naramubaje ngo tantine ni muntu ki aramwe ngo tantine ni mwihore ngo ni umuntu wo muri famiye Auguste twamaranye ukwezi kumwe twashakanye ku itariki 15 z'ukwezi kwa 9 rero nyuma tumaze gukora ubukwe nibwo kuri sare batubwiye ngo ntago turi buharare nibwo icyo gihe Auguste iryo joro umunsi ubwo nambwiye nti turajya he aramwe ngo ni ndare ngenda ngo nawe agende ngo tuzahure ejo kumanywa Auguste yanciye inyuma ntaranabirengaho anciye inyuma y'umudamu tuziranye w'inshuti yanjye ndabafata sindabona umugabo nari nzi ko umugabo cyangwa se ugitsina umugore wari wese akubahisha umugabo we natungurwa no gano ko Auguste nimba ndi kwidirishya cyangwa ndi kurugi nkashiduka nturutse inyuma nkashiduka manuye ipantaro yanjye agahamagara wa muntu ngo inurebe kuko ndibuka aho Auguste nyuma yampamagara ambwira ngo ni mubabarire ngo yaratwikaga ndamubwira ngo Imana yo mwijuru nsenga izagu izampere abakobwa bawe abagabo bameze nkawe arambwatoya nawe kandi wabukabije ati ibyo bintu uvuze ni bibi kuba nayikoze amasuku kaba nakogera hanze nzi ko nta hari umutekano ari sekirite numvaga nta kibazo gihari umuntu yiza kwereka ko ibintu biryoshye ngo gufata ama video kuko ayagira urwitwazo muri bimwe mu nkona zagukubitisha kuko niyo video iragaragaza uburyo namwiyamaga mubwira nti wimfotora akanga ahubwo natunguwe nyuma no kubona yahaye abandi kugeza uyu mwanya hari ibyo nicuza kurushaka urwange rwa mbere aba bose nabikoreye niyo nza kubikorera uwa mbere ntekereza ko nibyambayeho bitari kumbaho Oh yes, rekani zere ko gahunda zimeze neza nizere kumeze neza cyane ukomeye uri amahoro natwe nuko nta kibazo na kimwe dufite kuri kamera zacu ngira ngo mwabonye umuma tugiye kuganira mu minsi yashize nabonye ikiganiro kuri icano imwe yari umugabo witwa Auguste yaganiraga na Sabe reka mbivuge yari ku Isimbi TV abari kuganira avuga ko umugore yamusahuye yibye ibintu mu nzu avuga uburyo bahuyemo ko bahuye umugore ari umudivorce inshuro ebyiri afite abana batatu ariko ambugira ko ari babiri umugabo aza kuzamenya ko afite n'undi mwana umwe wa gatatu umugore atari yamubwiye icyo gihe rero twumvise uruhande rumwe ku Isimbi TV ya Sabe uno munsi rero kuri BigTown TV twifuje kuganana n'uyu mama kugira ngo tumenye imva n'imvano yabira ibintu twabonye ikiganiro magingo yanga yanakirebye ntago nakibonyeho ariko mu byukuri nane nacyumvise nanumvise uruhande rw'uwo mugabo mama muraho neza muraho neza murakomeye turashima imana bera muri kamera nta kibazo kaguteye isoni oya mbo amazina yanyu ni twimana ireba batasiene ndo mama w'abana batatu ndumva ari ibyo ngibyo abandi mu divorce nibyo uri mu divorce turaza kugenda tubimenya yego hanyuma rero nkuko nanimaze kubivuga ejo bundi hashize igihe kitari gito cyane ariko kitari na kinini mbonye ikiganiro yego ku Isimbi TV ngerageza gushakisha nimero yanyu kugira ngo ndumve vestio yanyu ku kiganiro nabonye ariko sa ubu ngubu narebye sinakibonye ubuze impamvu cyavuyeho ha impamvu cyavuyeho ni rukambwa Auguste wasabye ko bagikuraho sinzi impamvu ye bwita ariko nizera ko harimo no kurenganya umunyamakuru amukoresheje ikiganiro kubera ko ntagahato yamushyizeho ajya kumu cyo kiganiro ni ibintu yari yamusabye ubwe ahubwo amutera ubwoba bamusaba basaba ko bagikuraho kandi mu byukuri cyari cyamaze kurebwa n'abantu benshi batandukanye ariyo namvu nanjye nisabye kugira ngo nanjye mbashe kuba nakwisobanura uyu mwanya
Bo reka twinjire rero umubano wawe na Auguste uko watangiye kugira ngo bigere kugihe avuga ko yageze ubwo ajya mu kazi agasanga basahuye urugo wakwemo ibikoresho wabisohoye wabijyanye. Reka turebe umubano wawe na Auguste turaza kwirinda izo divorce zawe wenda n'ikindi kiganiro twagirana. Ahubwo reka twirebere ku mubano wawe na Auguste uko watangiye. Auguste wamenyanye nawe ryari, mumenyanira he? Aho nakoze ye rugambwa Auguste twamenyaniye ahitwa igikondo nakoraga muri company yitwa isuku itwa ubumwe cleaning service. Nawe yahaje kwakorera umuntu uje gushinga restaurant. Ari nje ushinzwe kumuha service yo kumutwarira imyanda hanyuma muganiriza mu byanye n'isuku turumvikana amabwiriza ndayamubwira turumvikana bigera ku ntego. Mu byukuri nyuma yaho ngira ngo hakoreye ukwezi kumwe konyine kutagera uko akabiri bwa mbere njye namushyize muri gahunda aranyishyura mukoresha amasezerano ga kabiri ngiye kumwishyuza ukwezi kwa kabiri mu byukuri ntago yarahari ari nabwo nasirisimbaga yo buri munsi nishyuza ukwezi kwa kabiri ariko mpasanga abakozi. Nyuma yaho rero avuga ko ngo kubera ko ngo yaje gushinga restaurant ari konji yari yahawe ambwira ko ngo akora ku kibuga cy'indege. Nyuma ambwira ko bitagikunze ahubwo asira konje irangiye asubiye mu kazi. Restaurant ihagarikwa gutyo. Muri icyo gihe hari mu kwa 11 mu kwa kabiri muri mezi yandi nibwo yambwiye ngo yarambonye arankunda ndamwana oya mugira ko ngiye mfite ibikomere by'urukundo cyangwa se ibikomere by'urushako. Birangira rero yongeye kumpamagara mu kwezi kwa kabiri asaba ko twabonana tukaganira. Mu by'ukuri namuhaye umwana turaganira ambwira ko nta mugore afite ntawe yigeze ambwira ko afite umwana umwe nanjye mubwira ubuzima bwanjye nanyuzemo arambwira ati ibyo nabyihanganira nta kibazo turemeranya dutangira iby'urukundo. Muremeranya mutangira iby'urukundo ariko muri kwa kumubwira uri we wamubwiye ko ufite ibikomere mu rushako umubwira ko gushaka rwose wabizinutswe biza kurangira mwemeje gukundana. Mbere yuko mujya gukundana rero wamubwiye ko uri umudivorce w'umugabo umwe niko wamubwiye? Oya namubwije ukuri kuko ntago nigeze mubeshya ahubwo namubwije ukuri mubwira twashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko mubwira n'undi twashakanye mu buryo butemewe n'amategeko bose namugaragarije impamvu nshobora kuba naratandukanye nabo mubwira ko nta rundi rukundo nakongera kugira arambwira ati njyewe uko byagenda kose ndumva nta mbogamizi zahaboneka hagati yanjye nawe rwose tuzabana. Hanyuma se icyo avuga ko wamubeshye ko ufite abana babiri agasanga n'abana batatu byo nibyo? Oya njye namubwije ukuri mubwira ko mfite abana batatu ariko babiri nababyaranye n'umugabo umwe undi mwana umwe mubwira nawe se ariko mu by'ukuri ndanamugaragariza kuko ndizera ko namuhaye na nimero baravugana. Yarambwiye ati nimba nta kibazo bafiteho wampa nimero z'uyu nguyu se w'umwana mutwe tukavugana kumva ko nta kibazo mufitanye ndazimuha baranavuganye. Nuko rero agusaba ibiganiro agusaba ko mwagira ibyo mvuganaho urabimwemerera mwinjira mu biganiro biberekeza kugeza mubanye. Ibiganiro byatangiye bite byaje bite? Rugambwa Auguste twakundanye muri uko kwezi kwa kabiri neza nibwo twemeranyijwe gukundana turakomeza turakundana amperezanti wabo tukatuvugana na mama yo kuri telefone ababwira ati nzabazanira umukazana mu by'ukuri nkajya no kumusura aho yabaga ariko nkahasanga umudamu umwe w'umukecuru akambwira ko ari nyirasenge yambwira ko ari nyirasenge na uwo mukecuru akambwira ati tantine uyu ni sheri wanjye. Ariko mu by'ukuri uwo mukecuru ikibazo nabonaga asa nkaho yenda atabyishima ariko bari babiziranyeho kuko ntekereza ko Rugambwa aza mujyanye n'urukundo rwanjye nawe ntago rwarukunda ahubwo arafite icyo ashaka bigaragara ko rero n'uwo mukecuru babanaga bari barabyumvikanyeho. Naramuhasangaga kugeza tugeze ku gihe cy'ubukwe nari nzi ko ari nyirasenge.
kugeza mugeze kigiye cyo bukaruzi kari nyirasenge. Yego. Reka turaza kumenya uwo nyirasenge waraje gusanga ari kike tubwo tugane ukimara kugezaho umushinga uko mugomba kubana akujyanye wabo ashatse ko munyura mu mategeko byose arabikugaragarije. Ariko mbere yaho ngaho hari ubundi buryo yavuze washatse kumwigarurira kuko utubwiye uko yagusabye urukundo. Ariko we yavuga ko mu kugira ngo umubano wanyu uyongere yarafite akorera wowe ukajya uhajya nimba warajyaga nk'umushyitsi sinzi uburyo wajyagayo ahubwo ngo waje kugira mu buryo bwo kumwegurira waje kumubwira ati se abakozi bawe ko bakwangiriza nkaba mbona ha bimeze gutya na gutya waretse nkagira ute nkajya ngucungira ibintu byaha aguha go ahead aguha uburenganzira mu kubicunga rero wasanga ugiye gucunga ibintu ugiye gucunga ndewo gist niko byagenze mu byukuri ntago ariko byagenze ndibaza ko akazi nari mfite kisuku nari mfite imidugudu nari nshinzwe kumenya ibijyanye n'isuku bya izaso kumenya ngo ha twabishingwe umuntu yishyuye nakazi kasabaga kwitanga n'umwanya wawe wose ntago nari kubona umwanya wo kujya kureba ibyagwiste kuko n'ibyange by'akazi ntago byari binyoroheshye kuko aho kazi byasabaga kwitanga cyane kandi n'ikindi mu byukuri ndibaza ku kiganiro kizarebwa n'abantu benshi hari abakozi bamukoreraga hari abaturanyi bari baturanye nawe aho yakoreraga harimo nabanzi wahamya ko yaba yarambonye njya muri restaurant ya Auguste yabyandika muri comment akabishimangira hatabayemo kubeshya hakabamo kuvugisha ukuri bavugisha ko bavugisha ukuri bakavuga umuntu ugeze ambona muri restaurant ya Auguste ukwezi kumwe yahamaze nuko n'igice yenda kuko akabe ntago kwarangiye akavuga ko yambonye mu iyo restaurant kuko ntago byari bushoboka ntago nigeze njya muri restaurant ye ahubwo nahagiye inshuro nyinshi kuko amatariki yo kwishyura ukwezi kwa kabiri yarageze ahubwo simpa musange nkasanga abakozi bakanga ngo hamagara boss na mpamagara tejo ejo Nshiduka yimutse yagiye. Ari imutse rero twari tugezaho mufashe umwanzuro wo kujya kubana atangiye gukwerekana muri famiye n'ibiki akimuka yaramaze kwimuka kandi aho wajya kumwishyuriza ntago wari ukimubona. Umubano wawe na Auguste waje gukomeza ute kandi yaramaze kwimuka mwakorera umubano wakomeje uti. Ya yakomeje kusobanura kuri telefone urumva telefone iyo wishyuza umuntu ashobora gufata nimero zawe. Yafashe nimero zanjye akanyandikira kuri WhatsApp akampamagara akansuza waramutsute wirubuta akazi kameze gute nkamusobanurira mu byukuri nawe yambwiraga ko akora ku kibuga cy'indege ariko mu byukuri naje gusanga aho gatari akora ahubwo ari imitwe akoresha kugira ngo hari yenda rebe ko yenda ari bwo biri burye cyane ariko sicyo namukundiye nta n'icyo nari nkurikiye kuko ako kazi ke sinari nkazi nta n'icyangombwa cyerekana ko yakoragayo yewe nta na kimwe nigeze mbona kugira ngo nemere ko hakora kuko nyuma yaho tumaze kugera mu by'urukundo tugeze mu bintu bya invitation yarambwiye ngo bamwirukanye reka twikomereze twumve story ndaza kugenda nkubaza umaze kumbwira story uko yagiye igenda ndaza kugenda mbikompara n'ikiganiro numvise reka menetse kukubaza ku kiganiro numvise ahubwo tugende mumaze kugera aho ngaho ubonye wa mugore yamwitaga tantine ariko namazina yenda yazi yamwitaga tantine namazina ye urayazi yego mbo akujyanye kukwerekana iwabo ndetse akakujyana nawo ngaha ukabona uwo mutantine wiwe mugeregeye cyo gukora ubukwe ya twagiye iwacu kwiyerekana turateka tujya iwacu mbereka nyine ko nabonye undi dushobora kubana bacu barabyishimira nawe dufata inzira tugiye wabo ariko mu byukuri tugeze iwabo nabo banyereka ko babyishimiye ariko igitangaje muri byo nuko bari bazi ukuri kwabyo yuko umuhungu wabo afite undi muryango afite urundi rugo ahubwo sinzi ikintu babikoreye ntago nzi ikintu babikoreye aranyerekana ariko mu byukuri yenda umusaza sinzi yenda afite uko yacaga amarenga aratubwiye ngo igihe cy'ubukwe ntazaba hari ngo afite amahugurwa y'abarimu umusaza ise papa we hanyuma turamubwira ngo nta kibazo papa ubanze ubitekerezeho nyuma umuhungu arongera aransaba arambwira ngo papa ndamuzi dusubireyo twongere kujya kumwigisha aho niko nafataga amafaranga yanjye
yo gukodesha imodoka ko ntago twategaga kuko yaramaze kumbwira ko akazi bamuhagaritse kandi mu byukuri anyereka ko ankunda ariko afite ikindi kinagamije tukajya mu aho biwabo aho bitatabagwe tukajyayo mu saza kunshura kabindi bwo twamwinginza twemerera ko nta kibazo azaboneka twari twaramaze gusohora invitation indi ibindi byose twarabyemeranyijwe nta kibazo hasigaye papa we ngo azaboneke nk'umubyeyi ubwo rero nyuma nibwo twageze ku iyo ntuza yo kuvuga ngo twemeranyijwe kubana arangije mu byukuri na tantine umugore we kuko ni umugore we ego tantine yakubwira ngo ni tantine waje gusanga ari umugore we naje gusanga nabimenye nyuma mu byukuri nabimenye nyuma y'ubuko ariko yari umugore ariko nayo babiziranyeho akambwira ko afite umwana umwe kandi mu byukuri afite abana batanu ariko nta mwana numwe w'uwo mutantine urimo ntago bigeze babyarana mu byukuri ukurikije uko wabona gatantine wabonaga kuko nyine ko mu byukuri nawe amaso aguhaye wahita ubona ko ari tantine ibyo avuga ko ari ukuri kuko narahamusangaga umuntu ugiye gusura umushuti we cyangwa se umuntu uyu ushurasheri we narahamusangaga ati tantine bite na tantine akamvugisha kambwira ati kare w'umuryango mu byukuri rero nyuma nibwo naje kumenya ukuri neza nkabangira nabana inama kugira ngo mbere yuko basohora invitation babanze bakora ubushishozi sinzi ubwo bakora ariko ndabaha isomo ryo kugira ngo babanze binjiremo neza babanze bamenye ngo se mwirangamimerere bimeze bite kuko ndibuka ko njye yarambwiraga ngo ninjye mwirangamimerere ngo ninjye ufite ikibazo cy'uko ndi divorce ndamubwira nti njyewe mfite basiga baduha icyangombwa cyitwa attestation de divorce mu byukuri ntago narinzi ko ari wakambwa ngo we nta kibazo afite ahubwo mu byukuri wafite arakizi ntashaka ahubwo kukigaragaza ahubwo ari wari maranyoberanyaho tugezeyo twarasohoye invitation twarashatse sale birangira menye ko afite undi mugore ari uwo nguwo arambwira ngo ni tantine bamwanditse ngo kubera ko babanaga ngo mu rugo bamwanditse ngo mu bintu byanye n'ubudehe ariko mbere aho gatoya Auguste ntekereza ko atari ukundo rwari muzanye ahubwo ni imitungo yari muzanye hari inkuru nyinshi tugenda tureba ku macano yanyu atandukanye harimo n'amasomo menshi atandukanye nkabangira abantu inama kugira ngo babanze barebe se umuntu ugiye gukunda nawe umuntu ushaka kubana nawe ni muntu bwoko ki ibyo kubwira ngo umuntu nta muryango afite uko byagenda kose ntago yabura umuryango nimba harimo n'utakubwiza ukuri ushobora kubwirwa ukuri n'abaturanye Auguste yarakurikiye ubutaka bwanjye kuko byanaje no kurangira buriye nayo mpamvu y'ibi byose kugira ngo ajye kumaca no kunsebya nari mfite ubutaka bwanjye aho bita mu kagarama ku muyange navuze ko kugira ngo nahanganda atanga misomo rikomeye cyane kugira ngo buri muntu wese amenye ko hanze aha hari abateka mutwe hari abanyamitwe benshi hari ibintu biharaje byo kuvuga ngo nimba ngiye kugwa amafaranga turajya kwa noteri dusinye ko tuguze kandi mu byukuri aho hantu hafite agaciro ko yenda kubutaka gafite ubuciro ka miliyoni 2,250,000 aguhe miliyoni 2 cyangwa 5 ariko mu byukuri kuko ntuzasubira inyuma kujya kuburega ngo umuntu yarandiye kandi mwaranditse imbere noteri ko mwaguze niko rugambwa Auguste yabigenje yazanye umuntu baziranye kuko amafaranga hari umuntu twari dufitanyeho ikibazo se w'uwo mwana wa katatu twari dufitanye ikibazo cy'uko nawe yangiriye ku cyangombwa tutabyumvikanyeho sinzi nimba uri bumbaze ngo we twapfuye iki kugira ngo nawe dutandukane nyuma y'uko maze gukora divorce n'umugabo wa mbere twarabanye imyaka 6 tubana mu byukuri ntamukurikiyeho imitungo nta bushobozi na bukera afite akaba ariyo mpamvu mbwira n'abantu ngo mu gutandukana cyangwa se mu gushaka nabwo babyitondemo inshuti mbi ziragusenyera utitaye ngo ni inshuti zo ku ruhande nabo mu muryango muri famiye nabo ubanza ubitondere kuko harimo benshi batifuza kubayeho cyangwa se kugenda nabyo batabyishimiye mu gutandukana yenda kumugabo wanjye na wa mbere ntago nabivugaho byinshi twaratandukanye nkuko amakosa mu rushako hanyuma ntacyo nari mbuze
ariko hari cyo twapfuye ese dekana byo tubyinjireho gatoya kuko ari we avuga ati wagenzwaga n'imitungo ari nawe ukavuga uti yarakurikiye imitungo kuko avuga ko no mu miryango yanyu ngo ibyo bintu ari by'abakobwa muvukana bakora turaza kugenda tubigarukaho umugabo wa mbere mwabanaga wo witwaga Felix namanye igihe kingana gite imyaka 10 namanye imyaka 10 mufitanye abana babiri babiri nago wende ushobora kutubwira uti mwapfuye iki cyangwa se ushobora no kukitubwira imibanire yawe na Felix kugeza ubwo wafashe umwanzuro wo gukora divorce yabaye iyihe mwiyo myaka 10 baraduha incamake mu byukuri ntago ndi buvuye ngo twapfuye iki niki gusa intego nyamukuru cyangwa se cyo ndi bugusheho no kugira abantu inama ngo birinde inshuti mbi icyo nicyo ndi bugusheho cyane kumva ngo runaka yambwiye unda kaza akakubwira akajya kujya mu matwi ahubwo banza ushishoze umenye ngo ese iki umuntu ari kumbwira kimfitiye akamaro ese iyo umuntu arankunda cyangwa se mwo kimwe icyo ashaka kumbwira kirashaka kugira kuki icyo nicyo nashaka kubanza kuvugaho kuvuga ngo twapfuye iki byaravuzwe kenshi ntago ndi bukivuge nk'umuntu twabyaranye ariko nyamukuri cyo nshaka kuvuga ni intego yo kuvuga ngo ubanze umenye ngo ukuza kugira inama ni muntu ni iki ku ruhande rwawe hanyuma yamaze gutandukana na Felix nashakanye n'undi mugabo sindi bumvuga izina yitwa Theogene mu kiganiro yaramuvuze ngira nacyumvise yitwa Theogene Theogene twabanye ntamukurikiye imitungo nkuko bigaragara ko bavuga ko ngenzwa n'imitungo nta mitungo yarafite nta nicyo narimo kurikiyeho oya ahubwo numvaga ko nimba ari umukene nkuko umugabo wa mbere twari dutandukanye ari umukire cyangwa se twari twishoboye tutasabaga numvaga ko yenda wa kabiri hari ibyo ngiye gushaka cyangwa se uwa mbere atampaye ariko siko kuri ntabwo ariko kuri ahubwo turibeshya cyane numvaga ko uwo wa kabiri ndagiye kumpa amahoro ko numva ko hari amahoro nabuze ariko buri muntu wese burya umumenya kubera ko hari uko ubona situasiyo arimo igihe Theogene nta mafaranga yari afite twari tubanye neza ntacyo ntakoze ntago ndi kwitaka ariko ntacyo ntakoze n'ababizi n'ababibona barabizi ahubwo namumenye nyuma maze kumufatira kredi muri banki twari tumaze kumvikanaho ku cyangombwa cy'ubutaka bw'abana ariho kwagomba kukivaho nkamufatira kredi hanyuma akabasha kugira moto ye yo kwinjiza amafaranga hanyuma akamwe icyangombwa cy'ubutaka bw'abana birangira Theogene ahubwo moto akimara kuyibona yagomba kujya verisi 2500 ku munsi ariko siko byagenze ahubwo yamaze amezi abiri atishyura bivuga ko bampamagara nk'umwishingizi we bampamagaye ndamaze ngo iki gitumwe utishyura arambwira ngo ninyishyure ngo amafaranga ndayafite Theogene ntanzu yishyuraga nta rasiyo atangaga nta mukozi yishyuraga nta kintu na kimwe yakora gusibye kuba yakwishyura kredi hanyuma akegukana moto iri mu mazina ye hanyuma akagira ngo atange icyo cyangombwa cy'abana ariko birangira nyuma nawe duserereye mu by'ukuri ambwira ko agiye kunkorera ikintu gitandukanye n'icyo umugabo wa mbere atankoreye naho intandaro zose zavuye nyuma yaho rero maze gutandukana nawe niho nahuriye n'uwo rugambwa Augustin Gikondo mu bijyanye naho nakaroga muri kampani y'isuku ya niho mwahuriye twari tugeze aho wambwiraga ukuntu mwagiye gukora ubukwe ugasanga uwo yitaga tantine we amwanditseho akakubwira ko yari basigaye mu muryango ariko nubwo bya bimeze bityo umenya bitarabaye inkomyi ubukwe bwaje kuba yego hanyuma wemereye iki kubukwe buba umaze kubona umuntu amwanditseho nawe ufashe umwanzuro wo kugira ngo ubukwe bube kandi basanze hari umwanditseho nk'umugore we nese uko wasigarana abantu ubu ngubu usigaranye musaza wawe ku murenge bakandika ko ari umugabo we cyangwa bakandika ko ari umusaza wawe mu by'ukuri murakoze kumbaza icyo kibazo ntago tantine nyine umurebye ubona ko ari tantine nyine kuko yarambwiye ngo niwe yahisemo mu muryango ngo babane niwe muntu yiyumvamo kandi mu by'ukuri nari nzi ko abantu bakuze batajya babeshya ariko abantu umuryango nashatsemo wa sinzi ntago wambere imfura warambeshye haba uwo mukecuru ngo ni mabukwe naramubaje ngo tantine ni muntu ki
aramwe ngo tantine nimwihore ngo numuntu wo muri famiye numuntu wo mu muryango nyina wabajije nyina w'umugabo wawe yego bose naramubabajije bakajya mwanga ngo ne kumwitaho ntacyavuze ntacyamase mu kujya kwandikisha rero twajyanyiranga muntu zacu nkuko mujya kwandikisha urukiko kugira ngo babandike mu murenge muzasezerane bamarike ya misi mu byukuri Auguste natungwe no kumva sebya ngo yakoze trick yo kunyaka iranga muntu arambishyira gipapuro ndagifite ndakibintu mubwire nkibereka ndagifite twageze dutangiranga muntu zacu bashyize mu iranga mimerere basanga niwe ufite ikibazo baramubaza ngo ese urumva ushaka gusezerana undi mugore akabiri kandi ufite irindi sezerano hari takuma igira nk'umuntu utabizi arava ngo rekareka ngo umugore se ninde ko nziko nta mugore ngira baramubwira ati ni runaka baramubwira ngo ni runaka arangije arava ngo ya ngo biratangaje kwa mushaka kunshyingira masenge biratangaje kwa mushaka kunshyingira masenge kandi ari masenge tubana badubwira inzira tugomba kubicurishamo ko tugomba kwandika iretire tukayigeza imbere yagitifu murenge akaba ariwe dusubiza ako kanya twase tujya ku irembo turandika ibaruwa twasize tudepoje badutera pour reception turayijyana igitangaje ibaruwa bamushubije ndayifite hano ndayifite ibaruwa bamushubije bambwira ko bidashoboka ahubwo mukamusoni imakira ari umugore we ahubwo agomba kubijyana mu rukiko kwa rukiko ari rwo rufite ububasha bwo kubimukuraho mu byukuri ibintu byari bigeze kure umuryango ateranirumvikana bavuga ko nkuko yakomeza kwirenga kandi umuryango bihamiriza kuko numvaga ko nimba ababyeyi be bavuga ko batasezeranye numvaga ko ariko kuri kwa mbere kuko numvaga ko nta muntu mukuru wabeshya ariko muri imisi ya none nabo basigaye bafatanyije guteka imitwe hanyuma tuvuga ko icyo kibazo kizakemuka tukajya mu rukiko nyuma hanyuma twemeranya ko basaba hanyuma tukajya no mu bindi byose byo gushyingirwa ibyo urumurenge tukazabijyamo nyuma nuko byagenze yego kumva ndi kugera numva vesiyo yawe kuko nari numvise we ko yari yafashe irangamuntu yawe bwagiraga ngo gukine trick yo kugira ngo mubanze mu mbere y'Imana murenge muzahajya nyuma yamaze kureba imyitwarire yawe nimba ishobotse ariko urukumva numvise uruhande rwawe nuko rero mukoze ubukwe mugiye imbere y'Imana murasezerana nk'umugore n'umugabo mbere yo gusezerana mwateretanye igihe kingana gite kuko hari ibyo yagiye avuga uburyo yagiye agufata ku matelefone kuganira n'abo bagabo ba mbere avuga ko hari igihe mwakoze inama y'abantu bane ubwo ngubwo bagabo batatu babiri mwabanje kubana nawe ibyo byabayeho mu byukuri aho ngaho harimo no gusebanya ntabwo ngiye ndi gusebanya nta nubwo nje gutwika oya ikintu cyo gutwika mbwe ko we yabikore kugira ngo atwike ntago ngiye nje gusebanya nta nubwo nje gutwika ahubwo nje kuvuga kugira ngo abantu benshi bakuremo isomo ry'ubuzima turi guhura nabwo ntago ariko kuri yishaka gusenya ingo z'abandi nimbize zaramunaniye yisenya n'iz'abandi byo ntabyabayeho nayo matelefone ntayo nzi kuko akazi nakoraga nabaga nageze muri tere saa 12 nkataha saa 4 bitewe n'umunsi ukumeze kuko nakoreraga nk'uko yabivuze nagomba kwinjiza amafaranga bijyanye n'uko mpemberwa pourcentage nk'uko yabivuze rero amafaranga winjije niyo uhemberwa kandi hari icyo twakoreragaho cyitwa imihigo nagomba kugera ku muhigo kugira ngo cyatumaga nkora cyane kugira ngo kungire kuri wa muhigo nahawe yego narimvuze ngo ubukwe burabaye buratashye wirengagije ibyo byose wabonye mu murenge n'ibyo byangombwa bakoretse mu murenge ufashe umwanzuro wo kujya mu bukwe imbere y'Imana mu mategeko muhirengagije uzi ko muzabikora ikindi gihe mugiye imbere y'Imana muratashye mugeze mu rugo mibane yawe na Auguste mu rugo yavuze ko itagiye iba myiza kuko ngo ari umugore ukunda kuryoshya ukunda kwirira inkoko kubyina nka primus nyinshi ntabwo wari ushobotse mu rugo turaza kureba imibanire wagiranye na Theogene mwamanye igihe kingana gite mu nzu kugeza mutandukanye nande na Auguste Auguste twamaranye ukwezi kumwe twashakanye ku itariki 15 z'ukwezi kwa 9 2019
dutandukana 13 z'ukwezi kwa 10 z'ukwezi kwa 11 2019 ubwo urumva haburaga iminsi nk'ibiri kugira ngo amezi abiri yuzure yego amezi abiri yonyine ni mwamanyi yego ariko muri amezi abiri nahaboneye byinshi muri amezi abiri nahaboneye byinshi bitandukanye nuko nabonaga bimeze bidusangize rero muri amezi abiri umunsi wa mbere dukora ubukwe mu byukuri ntago navuze ukuntu yandiye ha hantu nari ntuye mu Kagarama kuno yaje kuhandya naho nshaka kugira ngo garukeho mpe nabantu isomo kugira ngo bamenye ngo umuntu nimbaje mu byawe abije mate nakubwiye ko Theogene yarari ku cyangwa cy'ubutaka bwanje kugira ngo akiveho akambwira ngo turagurisha tugabane kandi mu byukuri habe n'igiceri cy'icumi yashyizeho twabanagamo gusa haba sima yabumuka ntibimureba habirangi ntibimureba nta kintu na kimwe yashobora gukoraho nk'umugabo uba mu rugo rugo usibye gutaka ryama gusa hanyuma rero nyuma abonye ko byanze arava ngo tugurishe tugabane ndamwateje ntago bizakunda kubutaka n'ubw'abana nimbubona ko tuzagabana uzajye mu rukiko kundega hazo rero ugambwa Auguste ngira ngo yabaye igisubizo cyabeshe kugira ngo abantu banyishime hejuru cyangwa se yaje ari intumwa sinabimenya ashobora no kuba yaratumwe n'abantu hanyuma ndibaza ku cyugiye namuhaye yarambwiye ati ndashaka kumenya nimba se uyu mwana nta kibazo mufitanye ndamuha nimero ze baravugana ariko mu byukuri umuntu mwatandukanye sinzi nimba yakuvuga neza we cyo yakoze yaransebeje ariko nkibaza ngo Auguste we nimba arafite gahunda kubaka kuki yumvise amabwira atandetse wajye gushaka abandi ahubwo nkuko yabivuze mu kiyabivuze mu kiganiro aravuga ngo yarabyumvise ngo ahubwo ntiyamenya arangara komesa ahubwo nkibaza ngo kuki yakomeje kandi hari abandi bakobwa bavuze ngo bari bahari batoya yahagombye kuba yarubakanye nabo ahubwo nuko arafite ibyo ashaka kandi ibyo yarakurikiye rugambwa Auguste rero yarambwiye ati rero nta mafaranga afite nta kazi mfite ariko kugira ngo uno mugabo nizere ko mutakiri kumwe cyangwa se murangizanyije ku by'ubutaka reka dushaka umuntu amuha amafaranga hanyuma kugira ngo ubone uko ugurisha ntago zari muwezo kugira ngo angirire muwezo uko ngomba kugurisha se nkagura handi oya siko bimeze nkuko yabivugaga nkuko yabivugaga ntago ariko byari bimeze ahubwo rugambwa Auguste nawe yashakaga umutungo kuko yazanye umuntu imbere ya noteri dusinya ko tuguze ampa miliyoni ebyiri Theogene ndamwishyura maze kumwishyura hanyuma turangije wa muntu twandikiranye imbere yo kwa noteri ko tuguze ambwira ko nzamwungukira amafaranga 500,000 ariko mu gihe nta gihe yampaye ahubwo natunguwe no kubona watangiye kunshyiraho pressure ngo buri kwezi nzajya mwungukira 500,000 buri kwezi mwungukire 500,000 mbwira rugambwa Auguste namwana si umuntu wawe wanzaniye ko ibintu tugiye tubyumvikanaho nubwo twakoze ibintu bitemewe kuki ari kumbwira ko buri kwezi nzajya mwungukira 500,000 namwa ngo nuko nyine ngo ntakunda ariko bigaragara ko bari babiziranyeho mwari mubana mu nzoro twa tutarabana mu byukuri nashatse umukiriya cyane araza tujya imbere noteri turasinyura noneho wa wundi muha amafaranga ye nkuko yifuzaga namuhaye miliyoni 3 aho hano hagurishije miliyoni 10 ntabwo ari ibanga reka mbivuge nahagurishije miliyoni 10 uwo muntu muha miliyoni 3 kwari ukwezi kumwe n'iminsi itarya mu minsi 15 arisaza ngo nako ngomba kumwishyura 500,000 ndambwira ariko wambabare aranga arambwira ngo wibuke ko twasinye ko twaguse cyangwa mpajyane hose ariko kubera kuri kugira ndabyemera arayatwara namuhaye miliyoni 3 mu by'ukuri mu izo miliyoni 3 yatwaye andi Auguste ubwe yarambwiye ati rero sheri urabona nta mafaranga afite abese ku ruhanze barahari aravuga ngo iwaba afite inka sinzi ngo ibyo bita igiterane umunsi w'igiterane nuba ngo akagurisha ngo y'amafaranga azayansubiza ngo abone uko yitegura ubukwe namuhaye miliyoni 3 umugabo wa Auguste zibaye miliyoni zingahe 6 zigiye
sigaranye miliyoni zitagera muri nyana zo ubwo tugiye mu byo kuri mitasiyo ibyangombwa kwishyura iby'imisoro nabyo ntago enyeza ari zuzushye nubwo avango najyanye mu biguruka ngo byo kugura ibintu bihenze ntago ariko bimeze nukuvuga ngo mw'ibyo byose ya umudekorateri mudekorasiyo wa dekoye nta gicere cy'icumi yigeza mwishyura byose ni njye wabyishyuye yaba ari kote yambaye ni njye waryishyuye buri kimwe cyose yaba ari n'impano ni njye waziguriye icyo kibazo si ikibazo cyo gutakaza amafaranga aha vanga ubutaka bwe n'inzu ye ntawe nari nzi nta nubwo yigeza yinyereka mu byukuri ntago yigeza yinyereka nta nubwo nari nzi naho iteretse ahubwo ikibazo gihari ni ugutakaza imbaraga aho zidafite umumaro kuko nibaza ko abahungu nabo imbaraga batakaza ku bakobwa ni nyinshi nabo bagiye babitekereza nk'uko batwibazaho ngo ntago ari ubucucu ahubwo ikibazo zitakaje ku muntu w'umumaro ntacyo bitwaye ariko ukazitakaza ku muntu ufite icyagambiriye icyo nicyo kibazo asundi mu byukuri tare twakomeza yavuze kuba musanganye n'umwana umwe aramukwereka uwo yari umwa yanganaga icyo mwana icyo gihe umwana yari mu wa gatandatu secondaire yaruwe nuwe nuwe yaramunyeretsanye ko ari umwe afite ariko afite abana batanu none se nyirizina Auguste mu buzima busanzwe yakoraga ku kibuga cy'indege yakora iki mu gihe gito mwabanye wabonye Auguste ari umuntu ukora iki Auguste ni umutekamutwe n'umwesikoro n'umwesikoro ntabwo ntinya kubivuga n'umwesikoro kuko yabeshe umuntu amubeshya ko akora ku kibuga cy'indege ariko mu by'ukuri ngiye ntabwo aricyo nari nkurikiye ku kibuga cy'indege ndahazi nta nubwo nari nshinzwe kuvuga ngo ngiye kumenya ibyo akoramo ariko mu byukuri nabimenye icyo giye ko ari umwesikoro ko navuga ko tumaze gusona invitation aribwo yambwiye ko akazi bamuhagaritse hari ukuntu umuntu agutekera umutwe yabipanze agafata telefone akitabisha kubona abaye nk'utungo cyangwa se nk'utangaye cyangwa se nimba yipanze n'umuntu akagira ngo akabira nk'uri gushyoboranya n'umuntu ngo ni gute ushaka kunyirukana mu kazi ariko we aba yabiteguye aranga ngo ushire ngo urabona ko banyirukanye mu kazi ngo buturabigenza gute ariko mu by'ukuri target yarafite yaraza hazakura amafaranga kuko abona ko nta wundi mwanzuro kandi mbere dutangira yambwira ko aho hantu atakeneye nishaka imparekere Theogene nta kibazo ndamwe ntago nahamurekera kuko nawe sashye ariko mu by'ukuri niho yashakaga ni nacyo yararagambiriye hanyuma rero umuhaye wamuhaye miliyoni eshatu harya namaye miliyoni eshatu wazimuhagiye kuzimaza iki yagiye kuzikora yaje gutegura ubukwe yarambwiye ngo agiye gutegura ubukwe ngo namara kugurisha inka azayansubiza ngo icyo gihe yende ngo giterane cy'inka kizaba kimaze kumera neza ngo hanyuma ngo yampe ngo ndebe ahantu hanagurira abana cyangwa se mwo kimwe ngo ndebe icyo nakora mu bucuruzi ariko siko byari bimeze ahubwo ni ibintu we yari yapanze kubera ko yashaka kurya amafaranga nyine ese mu by'ukuri Auguste avuga ko nimba mwarimu amaze kubana niwe mwari he uza ko mugikundana telefone yakiraga telefone nyinshi zimamagara zimubwira ko arimo ubusambanyi uri mu kugira ha kunywa primus ibyo bintu bifite aho bihuriye n'ukuri ntagari ukuri baravanga utakwibi ngo utagwishara kwikerereza kandi ngo baravanga utakuzi nta kubara ahubwo ndashaka kubwiza ukuri ko uwo mugani niko bawuciye ariko siko kuri umuntu arakubara akakuvuga atanakusi hari n'igihe uvugwa nabo utakeka ko bakuvuga hari n'igihe uvugwa nabo utakeka ko bakuvuga ibyo bintu ntabyo nzi tutarabana ahubwo urugamba rwatangiye tumaze kubana yinjira mu kazi nakoraga hari naho yavuze ngo nanze akazi cyane nabyo nari kubigarukaho turaza kugenda tubigarukaho ubwo reka tugenda twirebere maze kumuha amafaranga usiganye ayo atagera no kuri miliyoni enye twigarukireho tumaze kumenya ukuntu waje kumenya ko ibyo bintu yari mu mugambi wabyo gute byo kugira ngo arye iyo sambu igenda ariko agira amafaranga abona nabimenye nyuma tumaze kubana kuko ndibaza ko n'uwo munsi w'ukwe mu by'ukuri yenda umugabo n'ufite gahunda kugira ngo yerekaho umukobwa agomba gutaha nahagomba kurara iryo joro nibwo namumenye neza ariko n'uwo munsi mu gitondo arambwira ati naye ndi muri salo anyaka amafaranga ibihumbi magana atatu arambwira amafaranga ibihumbi magana atatu ndayakeneye ndamwana se ko ndi muri salo ndayakura hehe jya kuyazana kuri banki ko arazi ko nyafite cyangwa umbwire mbivemo
mu byukuri nabwiye mu kwa fenda mbuga nti buretse njye kuri banki gatoya ndaje nateze moto njya kuri copedo na historique ndayifite na message ndacyazifite muri telefone nakwereka uburyo nabikuje ndayazana nahaye umukobwa we yansanze muri salon ndayamuha nahaye umukobwa we arayamushyira rero nyuma tumaze gukora ubukwe nibwo kuri sare batubwiye ngo ntago turi buharare ugise ndamwa turajya heshi ugise ati ntago bindeho atubwo ugende mu muhanda nanye ngende mu muhanda tuzahura ejo ndamwa ntese ko nzi kufita aho wabaga basi waretse tukaba ariho tujya kuko inzu yari yakodesheje twari twaherekare dushaka inzu ndamwa nashaka ko tushaka inzu hafi y'akazi ofisi yacu yabaga mu gatenga ndamwa dushake mu gatenga cyangwa se dushake muri gikondo kugira ngo nyembasha kujya mu kazi aranga anjyana aho bita igasogi hafi yo kwa Kenisi mu byukuri nshiduka yishyuye inzu nkuko bivuga yabivuze mu kiganiro cy'ubushize yavuze ko aho hantu twari dutuye hari amazi abiri yonyine niko kuri niho yanjyana ishidutse yanjyanye ariko inzu ayikodesha impita gihe bisa ko ayikora amasuku icyo gihe cy'ubukwe cyabaye rero cyageze amasuku atararangira kandi inzu irashatswe mbere ahubwo abyanga ahubwo ashaka kujya kunjugunyiyo aho ntazahura n'abantu aho ntazavugana n'abantu kuva kwa Kenisi kugera muri gikondo niho nakoreraga ibaza amatike yaho ubaze noneho ubibaze noneho no guhembwa ku mapercentage naramubwiye biragoye nibwo icyo gihe ogisi iryo joro umunsi ubwo nambwiye nti turajya he arambwa ngo ni ndare ngenda ngo nawagende ngo tuzahure ejo kumanywa mu byukuri twagiye kurara hahandi hanjye nubwo nari ndi muri priyave niho twagiye kurara mu yonzu yanjye umunsi w'ubukwe naranamwigisha namuga nti wambariye basi tukashaka ahantu tujya kurara aranga tujya kurara aho ngaho mu gitondo tubyuka tujya kuri sare nibwo twagiye muri ya mafaranga afite nta ntebe yigeze agura ni njye wagiye ndotera ndi kuri nkura ndi mafaranga kuri banki njye ndagura intebe saramanje buri kimwe cyose gisabwa mu nzu njye wabishyizemo njye wabishyizemo kugira ngo ntaseba ariko si uguseba ahubwo nuko nageze mu nzu usanga nta kintu na kimwe kirimo kandi muri amafaranga yanyatse ku ruhande miliyoni eshatu yarambwira ko arizo kwifashisha mu gutegura ubukwe tumaze kubana rero mu iyo nzu nibwo namenye rugambwa wo gisite ndi kubana nawe uwariwe wa mukecuru akajya muhamagara wa undi se tantine muna message zimwandikira ngo sheri ngo bimeze bite none ko amase tantine kwa guhamagara bimeze bite ati tantine abambujije amahoro tantine bari kuntesha umutwe uyu mukecuru yaranyobeye ninge muntu yiyumvamo mu muryango ahubwo gisa tangira kunyiyenza nshaka impamvu abantu ba divorce dufite ibazo bikomeye cyane suko twananiranye suko tudakeneye kubaka ahubwo umuntu agukubitisha inkoni y'inkovu cyangwa asa gukubitisha inkovu z'inkoni wakubiswe akitwaza ngo wakoze divorce nubundi nurira mukarusenyutse baravuga ngo nubundi ni wowe wari warananiranye nubundi kuko yarambwiraga ati nintandukana nawe bazava ngo wananiye kanaka ntacyo ntakoze nk'umugore ngerageza no kuganda kuko bishoboka byose nasabaga n'imbabazi z'amakosa ntakoze Auguste anciye inyuma ntaranabirengaho anciye inyuma y'umudamu tuziranye w'inshuti yanjye ndabafata anciye inyuma Auguste ansaba imbabazi ndazimuha yabaciye inyuma yamuzanye mu nzu mwari mu mwabagamo cyangwa twari tutarabana mwari mutarabana twari tutarabana ariko twarasuye invitation amujyana aho hantu yabaga Auguste yabaga yego ndabafata umudamu tuziranye turi inshuti nawe kandi arabizi nago istarabizi ntago ndi gukabya ntago ndi kumubeshyera ariko muhimba bazi kuko ari azinsabye ndavuga arambwa ati mbabarira nashaka kureba uyu muntu inshuti yawe kwiteye ndamubabarira ibyo byose abirengaho
Turaza kugenda tubigarukaho mu bana wanyu wa kugera mu shatere katwigire gushakana icyo gihe cyo kwezi kumwe mwamaranye warutubwiye uti nahuyemo n'ibintu bikomeye cyane August yanyigishije ibintu byinshi cyane pe ariko byambabaje nagana ariko bitubabaza n'ibidushimisha uko byajya no kose byose abari ishuri abafite icyo bitwigisha nuko kwezi kumwe rero muri bimwe mu bintu mwabanyamo na August byakubabaje kugeza ubwo wafashe icyemezo turaza kugeraho mu kandi kanya nibi aha murakoze ibya mbere byambabaje rero August yankuri ibintu byinshi bitandukanye urabona iyo umudamu kabari mu rugo yenda urugero gukora amasuku abantu banje yifuza ko baza kunsura ahubwo hari abantu be bagendanaga kuko arazwi mu giporoso basangiraga bakinanaga biyari arazwi mu giporoso ndi baza kuvuga ngo rugambwa Auguste arazwi ha abantu rero bagendanaga b'inshuti ze bakunda kuza mu rugo sindabona umugabo nari nzi ko umugabo cyangwa se ugitsina umugore wari wese akubahisha umugabo we natungurwa no gano ko Augusteri nimba ndi kwidirishya cyandi kurugi nkashiduka nturutse inyuma nkashiduka manuye ipanaro yanjye agahamagara wa munungu inurebe haita nirukanka nzamura nirukanka akambira ngo arayemo yikinira ntago nari nzi ntago nimba arankundaga ntago ibyo bintu yabikora ashaka kunyambika ubusa imbere yishutise wari ubugambure bwanjye yaraza icyo ni cyambere uraho ngaho wagatsura ipantaro ari kumwe nabandi bantu ati muze murebe yego agaseka cyane akambwira ngo arema kina kumbe yaragambire kunsepsya Auguste yagiraga gutya akajya kurara kuri wa mugore we mukuru Auguste yitaga tantine akambwira ngo namurebye nabi ngo hanyuma ajya kwirarirayo ako kaza avuga ntako nzi yeza akora ahubwo yabonye kiraka cy'ubushoferi nyuma tumaranye ukwezi atangiye kundi kwezi nibwo abonye kiraka cyo gutwara umuntu umukecuru kujya mujyana gusenga aho kaza avuga ngo ko kugibwa cy'indege sinzi aha akavuga sinzi naho nkazi ahubwo abantu bajye bareka kwiyemera ahubwo bavugisha ukuri mu gutereta mu kumva ko ushaka kuba ku muryango mu byukuri ntago araje kuba ku muryango ahubwo arafite ikimugenzi kuko yashakaga kugira ibyarya yari afite ibyo ashaka kurya yari afite umuryango yubatse ariko nawe atawemera kuko yaza kuba wuhesha agaciro yari kubahisha kuko ndibaza ku icyo gihe yanyereka amafoto arambwiye ngo mureka mbwize ukuri tantine ntacyo yishe nta n'icyo akijije ndibaza ko umuntu ukunda umuntu mubanye imyaka cumi na wambwira gute ko ntacyo yishe nta n'icyo akijije ahubwo numva ko twagombye kujya twubahana mu bijyanye no kuganira kushaka kuba ku muryango hakabamo kuvugisha ukuri hanyuma rero nibyo ni bimwe mu byagukoreye bibi bitagiye bigushimisha ufashe umwanzuro rero kuko nkuko yabivugaga yavuze ko yagiye ku kazi mu kiganiro numvise yavuze ko yagiye ku kazi ariko mbere y'uko ajya ku kazi hari ibyo yabonye umukora bidasanzwe ngo ntiwari usanzwe umusoma ntiwari usanzwe umutegurira ifunguro rya mu gitondo n'umukozi wabikoraga ariko uwo munsi ngo warabikoze koko aravuga ati noneho byagenze bite mwuka byarama kugeza rero ubwo agiye mu kazi aza gutaha asanga utagihari ibintu wabisohoye mu nzu nibyo koko mbere y'uko tugira ibyo tubivugaho wasohoye ibintu mu nzu ibintu byo narabisohoye kuko byari ibyanjye ariko mbere yaho ndibaza ko njya kubisohora hari uburyo tugomba kujya twubahana nimba uri umusore ugiye gushaka umukobwa hari umuryango musanzemo basi nimba utanyubaha nyubahira n'ababyeyi nyubahira n'abavandimwe ariko nimba utabubashye gerageza byibuza unyubahira ababyeyi se uvuze ku muryango reka mubaze twakomeza nkuko yabivugaga koko umuryango wanyu mwese umwaniwe gushaka muri abakobwa bangahe batandatu muri bane yego mwese ntago ubushaka ngo yarahira mwe kuko mugenzwa n'imitungo niko yabivugaga mana yanjye yo mwishuro harimo gusebanya kuko abavandimwe banjye bandi barubatse uretse wowe nimba njye byarananiye ariko nanjye suko ntabishaka ahubwo narabigerageje biranga kuko niyo mitungo n'ababizi bazashyire muri comment habateboje ne twashakanye bagaragaza umutungo yari afite n'abazi wogiste bagaragaza uwo mutungo yari afite
kuko ugise niyo nzu avuga nageze ntayonzi usibye kwumva mucyuka naha ndavugisha ukuri na ibyo twabiganiraho na mushiki warambira ati keretse nimba iyo nzu yarayikuye mu rusimbi kuko nzi ko ari rwakina cyangwa muri BR keretse nimba ari iyo nzu yayikuye akayirya mu bwo buryo iyo nzu ntayonzi mu byukuri rero ibyo nkurijeho byo kuvuga ngo bagerageze kubaha abantu bahishe nabandi nimba ushaka kubaha ko bakubaha gerageze kubaha nabandi bya bindi by'abasore tava ngo ndashaka umukobwa ucishije make se urayacishije umukobwa witonda se wowe uritonda kuko ndibukaho gwiste nyuma yampamagara ambira ngo nimubabarire ngo yaratwikaga nyuma y'ikino kiganiro cyanyuzeho kwasabye ndamubwira ngo imana yo mwijuru nsenga izampere abakobwa bawe abagabo bameze nkawe arambagatoya nawe kandi wabukabije ati ibyo bintu uvuze ni bibi none se nimba ari umuntu mwiza kucyavuga ngo ima abakobwa ntizabahe umugabo umeze nkawe ahubwo akavuga ngo yango naho nawe ngo mvuze nabi twigire ko uwo munsi rero ufata umwanzuro wo gukura ibintu mu rugo uwo munsi warumaze iminsi utekereza ibiki wabukuye ibintu mu rugo uri mu yihe kondisiyo kondisiyo narindimo yari mbi cyane kuko icyo gihe rugambwa yanteshaga umutwe mu buhe buryo kumpamagara ntagashobora kumpamagara kuri telefone rekada arashaka kumpamagara turebana areba hondi sinashobora kwitaba umuntu nimba mpamagara ndi kwitaba umuntu nabagabo banje nimba ntaha nashaka kujya nimba ari n'ikibiti ngiye kugura kuri boutique ngomba kugaragaza boutique ndimo nkagaragaza naho ndi kukigurira byana ngo nkana muhana umucuruzi kugira ngo yumve koko nimba nari ndi kuri boutique Augustin hoteza mu bwo buryo akajya mpamagara video call gusa uri hehe kuko inzu yarayize nimba ndi ku gitanda nimba ndi muri salon nimba ndi muri gikoni ibyo ndi gukora byose akaba bireba buri kanya antoteza mu bwo buryo kumbi inyuma arimo arashaka impamvu zo kugira ngo abantu bazave ko ari nge bananiranye Augustin nkorera agashya arambwira ngo nubundi rega wowe niyo naguta abantu bazava ko ari wananiranye niyo nakureka abantu bazava ko ari wo mubi kugeza impange nta kosa mfite ese igipanga umwabagamo cyari kirimo abandi bantu twari duturanye n'abandi bantu harimo abandi bantu twari twegeranye mpamu mikubajije yavuze ko utajyaga wogera mu nzu kandi harimo doshe ngo ukambura ubusa ukajya kogera hanze ubwo naringize ngo wenda mbisanisha nuko wogeraga hanze ugira ngo uyereke abandi mwari muri kumwe mu gipangu rugambwa wogeze icyo gihe abakozi bari baratunaniye nta mukozi nakoresha mu marene kabiri oya rwose ni njyewe wari uhari kuko icyo gihe akazi yatumye nkareka aramwe ngo sinshaka gukora kari akazi mu by'ukuri ntabwo nari kureka akazi kuko ntekereza ko nazira rinete yambaye nazikuye mu mushahara wanjye ndazimugurira kubera ikibazo cy'amaso arwaye n'umugurira rinete mu mushahara wanjye ndibaza ko icyo gihe naburaye rero ntabwo naretse akazi kuko ko ari kantunze ari nabyo ngarukaho ku kazi ntabwo umukoresha ari mubi ahubwo abo bita ngo ni abandi bamwungirije nibo babi babigize urwitwazo baranyirukana barampagarika ariko mu by'ukuri ntabwo ari njye waretse akazi ko kazi kanya n'agakundaga kandi kari kantunze yivuga ngo naretse akazi kuko yari umukire n'icyo yari afite nari nkurikiye nta na kimwe nari nkurikiye kuko ntacyo yagiraga nakubwiye ko nari nete yari yambara ari njye wazimuguriye sibyo ariko ujye umbabarira unyemerere nguhe n'ibimenyetso kwavuga ngo naramwibye rekodi ndayifite avuga uti iki wagisize nabyo ndabikumvisha n'ubishaka byose urabinyumvisha nitugera mu kandi kanya igihe usohora ibintu mu nzu wigendera mu gusohora ibintu yahamagaye mama aramubwira ngo nari nkiri kuri kwa kogera hanze nashaka kumenya nimba warajyaga hanze kugira nimba impamvu nari nkubajije nimba mwabanaga n'abandi ubwo nari mbikubajije ngira ngo numve ko wajyaga hanze kugira ngo abandi mwari mu gipangu wenda bakubone ubakuru yari inzu ikorotiriye hasimase harimo beto hose hanze nta hantu nari mpure n'abantu inzu yari amakaro rero kumva kuba nayikoza amasuku nkaba nakogera hanze nzi ko nta hari umutekano ari sekirite numvaga nta kibazo gihari ahubwo ni kwa kundi mbwira n'abadamu cyangwa se n'abagabo
umuntu yiza kwereka ko ibintu biryoshye ngo gufata ama video kuko ayagira urwitwazo muri bimwe mu nkono azagukubitisha kuko niyo video iragaragaza uburyo namwiyamaga mubwira nti wimfotora akanga ahubwo natunguye nyuma no kubona yahaye abandi iyo video ikimbabaza akayaha abandi yarangiza bakamwihoreza none rekodi bikodinze yarangiza akabanyihoreresa hanyuma iyo shuro yari byarebayeho rimwe cyangwa byari bisanzwe bibaho yarakwiyemye akavuga ati ntago nshaka ko wogera hanze yari iyo shuro ya mbere byarebayeho nta nibyogeza nyiyamaho singuciye mu ijambo nta nibwigeza nyiyama na rimwe nta nubwo yigeze anyiyama na rimwe ni rimwe nari mpogeye amfata utu video dutatu dutandukanye mwiyama mutera amazi ntago nigeze nubwambe nari mpogeye niryo rimwe ryonyine fashe video zawe uri koga ukumva uko tujya muri dusha turabizi tuba twamaye uko twavutse arangije asangiza abandi bantu video yafashe nabo mu giporoso nyine basangira nabo birwa bakina na BR hanyuma hakaba arimo nabo mwe muri bamwe yahaye izo video abagira urwitwazo abantu imero zanjye bakajya bampamagara ngo banteta nahagaragaze aho naba narasokanye nabo kuko abenshi naraba twaranashwanaga tukavugana nabi nta numwe nigeze nsokana nawe nta numwe nigeze ngirana imishyikirano nawe ahubwo benshi twaratukanaga kuko abenshi bamusabaga amafaranga kugira ngo bansokane ariko bitwaza ngo narabishyuje mu bijyanye n'isuku kambwa ntago nkuzi kwanza mpa mahoro ko nta mfite ibikomere byanjye ariko abo bose nabo basangira urumva hundi abandi akavuga ati nabasirikare ibintu by'iterabwoba ndabirambiwe nabyo umfashe wimbazeho ndabirambiwe turaza kubigeraho reka twinjire rero ku munsi ufata umwanzuro ugakura ibintu mu nzu kuko nabyo turabivuga muri kimwe mu byo nancako tuganira wambwiye uti aho bigeze none ndarambiye kuko asigaye ampamagara nasaga akoresha izindi nimero kuko we naramuburotse akaza agakoresha ibintu bisa nkaho biharabika igihugu bituka umukuru w'igihugu ndetse n'abandi bamwe mu bayobozi dufite hano mu gihugu bakomeye nabyo turaza kubigeraho ntabwo reka nirebera umunsi wa mbere uwo munsi ufata umwanzuro wo gusohora ibintu mu nzu byaje bite ya icyo gihe njya ufata icyemezo nibyo nakubwiye ngo yenda sinzi muracyara abasore ariko sinzi nakifuriza umuntu wese utereta yaba umukobwa aba muhungu niyubaha umuryango ashatsemo yubaha umuryango asanze sinibaza sinigeze impamagara iwabo ariko we yari tinyuka agahamagara mama saa 8 z'ijoro haraho avuga ngo mama twari tubiziranyeho ngo umukobwa wawe warananiye umukobwa wawe warandumbiye muhamagare aza ndebe namara kuza kundeba umuganirize cyangwa umbwire nanjye mureke mama kamusaba ngo tujyane umugabo akabyanga impamvu yabyangaga nta yindi ahubwo nuko agira ngo ngende apakira ibisigaye bijyane nje sanga yanyimuye icyo gihe wenda shobora kuba yaramuhamagaye inshuro nyinshi ubwo yageze guhamagara mama wamubwira ko umunaniye mwari byari bigenza bite mu rugo byari bimeze nari maze kumenya amakuru ko tanti nari umugore we ndamwanta Auguste byabibabaje twarashakanye ufite undi muryango nkaba narakuganirije amateka yanjye nkaba narakubwiye ubuzima nanyuzemo nkaba nzi ko nari ngiye kubakana n'umuntu ariko atari ko bimeze akisaza njye navangwe mpyisi kurira abana ikakurusha kurakara Auguste akisaza agahita amera nk'uhindutse umusazi agahita afata n'ibintu akagenda ukwanza ndanigende n'ubundi warananiranye nkamugari sase tugakemura ikibazo usanga nyoko muganire mukemura ikibazo mama mutagikemuye ntuzongera kumbona icyo gihe agahamagara abavandimwe banjye agahamagara ababyeyi banjye akababuza amahoro inshuro nyinshi zitandukanye muhamagara umwana wanyu mumugira inama aranani hari amagambo ari kumva mu byukuri narabyumvaga kandi nari mfite n'ibimenyetso bimwe na bimwe icyo gihe yahamagaye n'abaturanye arababwira ngo mujye muncungira unarinzi ko nashatse umuntu ntago narinzi ko natoraguye ntago narinzi ko natoraguye abo bantu barambibaza ati uyu mugabo nuwo wenda bagira nti yego murakundana nti ndamukunda none se kuki avuga ko atarazi ko yatoraguye ndamwagiye ntago nzi impamvu mu byukuri njya gufata umwanzuro wo kugenda twari cyane namuganti ndashaka kuhamagara ababyeyi bawe
nkahamagara ababyeyi banjye tukicara tukaganira tukamara kuganira tukamenya ikibazo kiri hagati yacu arambeshya ngo mpamagara iwacu ngo nawe ahamagara iwabo mpamagara iwacu dupanga umunsi wo kuza ariko wowe ntigeze ahamagara iwabo ariko amakuru sinari mfite aho nyakura mpamagaye papa we arangira ngo ariko nta mpamvu yo kuza I Kigali akunda mba ndakamenya mu byukuri Auguste yashaka ko ngi wacu kugira ngo apakire ibintu nzaze sangaranye mushye rero nabonye sanga urugo rudahari nzi ko afite maze kumenya ko afite undi muryango yubatse ari wo wa mukecuru witwa Tantine we niwe mugore we n'amafoto y'ubukwe ndayafite nayo ndayabaha nimo yashaka n'umugore we ariko arambeshya ko ari Tantine nta kuntu wakomeza gukomeza kuba ku nkeke y'umuntu uzi ko mwari mugiye kubakana ahubwo arafite ibimugenza none si ibintu ko aramaze kubitwara ibintu ko aramaze kubirya ahubwo mbuza amahoro naye amahoro ntayo ndi kubona ubwo nayo kuba nkurikiki naravuze ngo reka mfate utwange nigendere nuko byagenze ndapakira maze gupakira mbwira mushike ndambwira ntubwira musa za wawe umubwire ko ngiye nagiye bitagikunze ko nkomezanya nawe mu byukuri ntago twari tubanye neza nubwo abeshya ngo twari tumeranye neza ngo namuhaye tubizo twishi ngo nagize gute nta nubwo umukozi yigeza mutegurira ntacyo ntakoze kumufata neza nari nzi inshingano zanjye nk'umudamu kugeza uyu mwanya hari ibyo nicuza kurushaka urwanjye rwa mbere aba bose nabikoreye niyo nza kubikorera uwa mbere ntekereza ko nibyambayeho bitari kumbaho ahubwo nibyo ndi bavanga umuntu agira umenye ubwenge ubujije bugize gute uhise uko bimeze ya ibintu uba urabijyanye umugabo wawe Auguste agera mu rugo asanga ibintu byagiye akihagera kuri wowe nawe hakurikiye iki akigera mu rugo mu byukuri akihagera nge naramuhamaga ntahamagaye mushiki we ndabimumenyesha ariko mu kwimumenyesha ahita hamagara iwabo kuko ntiyavugana na musaza we yavanga umusaza ni umpamakuru yose musaza we icyo yakoze ni iki yahise ampamagara recording ndayifite umubwire nyo kumvisha ati ibintu byanjye wabisize ndamubwira nabisize ati nubundi nagendaga mpangayitse nkagaruka mpangayitse kuba wagiye ibyo ntacyo bivuze genda ugira amahoro ahubwo gisi ikintu cyamushajije kurenza ibindi byose nibyo bintu namutanze nkajyana kuko yari amaze kujya yemera ku bantu abyifotorezamo abereka ko afite ibintu mbese ibintu nk'ibyo kuko aho arata ngo yaragiye gukora ikiganiro na Sabe ntago byari gukunda kuko nawe arabizi nareke kwiyemera ahubwo icyabaye nkagera gute nkabipakira icyo kintu cyamuriye ariko nkibaza ngo ababajwe n'iki kwa amafaranga andi ariyo menshi ibyo yatwaye byari byinshi ibyo namutakaje uko byari byinshi ahubwo ko ari igihemu kiri gukomeza kimugendaho yampaye amahoro uyu mudamu yatubwiye ngo ndishinganishe siko abitubwiye ko kuri nase ubundi waratohoje umenya neza ko ari umugabo wawe ubikora ibyo bintu yego niwe kuko iyo mbikurikiranye sanga ari ukuri sanga ari ukuri kuko ngiye kubivuga ko hari izindi nzego mbanza gucamo nkamenya nimba ariwe nababwiye ko akoresha nimero nyinshi zitandukanye rimwe akigira umugabo ntereta ubundi akigira umudamu ungira inama ubundi akaza nk'umuntu ushaka kumfasha ariko mu by'ukuri intego niwe rero mu by'ukuri ndishinganisha mpora nishinganisha keshi uyu mugabo rugambwa Auguste yambujije amahoro yambujije umutekano ntatuma ndyama ntatuma sinzira ndambiwe guhora yiyoberanya buri munsi akoresha nimero zitandukanye yambwiye ko hari aho yamfungisha ngaheramo ntazagira umuntu ufunguza sinzi nimba muri kino gihugu hari igihe umuntu ashobora guhemukira undi yitwaje aturuka ahavuka aho akomoka sinzi icyo ari cyo ahubwo mwamfasha kumenya ngo ni muntu ki bituma akora ibyo akora kugira ngo ahemukire abantu ese nk'uko yabivuze uraza kugenda utweka nawe bimwe mu bimenyetso yavuze ko agisanga urugo rwe rwasahuwe yagiye kuri ribu akakurega nawe ukaza kujya kuri ribu yagiye kuri ribu akurega ko wamusahuye koko kuri ribu nizera ko ari njye wabanjeyo ni njye wabanjeyo mfite na komplikasiyo bamuhamagariyeho
ahubwo naburiye umwanzuro w'icyo kibazo nabuze iherezo ryabyo wagiye yo ugiye kurega yego mbere na mbere yego nk'umuntu uhora ntoteza ahora mbuza amahoro mbese ndega ko narenganurwa ku buryo buri munsi yahoraga mbuza amahoro akoresha nimero zitandukanye bimenyetso byinshi narabitanze ngira ngo birahari hari amafoto yagiye agaragaza Nambaye ubusa ayo ma audio byinshi yagiye agaragaza nagiye mbigaragaza mu bimenyetso rero nifuza ko narenganurwa kuko nimba yarari ibyanjye yarabiriye ahasigaye nampe gutuza kuko ibintu byo guhora ntera ubwo bambwira ko haraho yakwinjira nta kwinjira muri kino gihugu simpazi haraho yafungira nafungirwa nkazaheramo naje nungiye murira sinzi icyo nabanzira muri make ndasaba kurenganurwa ate tasiye nange ni tasiye ne yego nanyeye kubanga tatusi oya ni tasiye igipapuro nabonye ufite wambwira ko ari cyo bagwaye kuri ku murenge cyo giye mujya gusezerana yego niba ruze mwamaso deka nyuze mwamaso nibaruwa bamushubije igaragaza ko ari afite urundi rugo asezeranye kandi wakagaragaza ko atasezeranye ko ari singo kandi witwa ngo ni tantine we avuga ko ari tantine ari we mugore we iki gipapuro nagifite avuga ko yamaranye irangamuntu yanjye iminsi itatu kandi siko kuri ahubwo ibaruwa nababwiye ko twanitse turi kumwe ahubwo ibara imushubije arambwira ngo ni nyibike kuko ntiyari kwijyaniwe namwe murabyumva yego kanyuzemo amaso ndebe utanga igisubizo cy'ibaruwa wategerejeho 19 z'ukwa 2019 madamu ishingiye ku busabe bwawe ukubiye mu ibaruwa watugejejeho isaba umwanditsi w'irangamimerere gukosora muri sisteme y'irangamuntu hagamijwe gutesha agaciro ishyingirwa kuko ugaragara nk'uwashyingiranywe na Mukamusoni Imakire nyamara wowe ugahamya unashimangira ko utigeze ushyingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko ukaba usaba gukurwaho uwo muntu ugaragara nk'umugore mwashyingiranywe hakandikwa ko uri ingaragu shingiye ku ingingo y'ijana 192 y'itegeko nimero 32 akarongo 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8 2016 rigenga abantu n'umuryango agaka karimwe ivuga ko guta agaciro k'ishyingirwa gutegekwa n'urubanza wandikiye nkumenyesha ko ibyo udusaba gukosora byakosorwa ari uko urukiko rubifitiye ububasha rutegetse ko ishyingirwa rigaragara ko wakoze rumaze kuritesha agaciro mugire amahoro no kuvuga ngo mwari mwasabye ko reka baramukunda koko usanze mu murenge birimo ujya kwaka ibindi bimenyetso ntago ari ubundi buryo kuko twari tugiye kwandikisha urukiko nk'abandi nk'uko bisanzwe urumva we yambwira ko tuguma gusezerana mu murenge nk'uko abandi basezerana tugasezerana no mu rusengero bagasaba bakanakwa ariko mu by'ukuri we yarazi ukuri nari nawe mpamvu yanditse ibaruwa isaba ko bamukura mu Kamusoni ariko kuko arazi ko bidashoboka kugira ngo anjijishe nababwe ko arafite icyo ashaka we ese ubundi mu ko mbizi cyangwa se mu rusengero njyamo bavuga babaza abantu niba baragiye wawa bakobwa cyangwa abasore mwarabyemeranyije ariko bakabaza ko mwagiye no mu mategeko mwebwe mwabigenje mute icyo kintu ntacyabayeho icyo kintu ntacyabayeho ahubwo mu by'ukuri nimba ari amafaranga yenda kuri amugana avuga twatanze ariyo yatumye ko yako uwo mupasita atatubaza icyo gipapuro ntago mbizi ntabyogeza atubaza urumva ntabyogeza atubaza yenda yanabitubaza byari gutuma nkanguka bigatuma yenda se umuntu ashyira ubwenge kujya akavuga atari kuzi ko ari byo ari nayo mpamvu nkangurira abantu bose
bifuza gushinga umuryango ko bajya babanza gukora ibyo bintu byose cyangwa se abapasiteri nimba ari amacaci ariko nzi ko nta rusengero nta toro ry'Imana nyakuri rikora iryo bintu oya ahubwo amatorero nyakuri arabanza akabaza ibyo byangombwa byose biri ku murongo cyo bagamije ni business nyine icyapfa nuko agusezeranya ukamwishyura ukamwishyura ngira ngo niyo mpamvu byabayeho ariko nibyo bya rugambwa vanga yagiye ku rusengero wabo hanyuma ngo bavuga ko atamusezeranya n'umudivorce ntaho yagiye ntago ari kujya gutese kandi bazi ko agifite isezerano nuwo mugore wiwe ariho yasezeraniye naho yagiye ahubwo ni trick yakoresheje nyine kugira ngo abone uko anjya ibyo yashakaga wambwiye nari nzi ko ndibukubaza ku by'akazi ariko wambwiye ko utegeze ugasezerana nyuma yo gushyingirwa witwaje ko usanze umugabo w'umukire yavuze ko yagushakiye akazi na kwanga kugakora nimba ari byo simbizi mu by'ukuri ntago ngiye nigeze nsezera akazi nta nubwo nigeze nkanga nababwiye ko ako kazi nakoreragamo kari aho kuri tere nakoreraga pourcentage y'amafaranga ninjije akaba ariyo mpemberwa uriya mugabo ngira ngo yabanje kubikora mu buryo bwe kugira ngo ampime cyangwa se anteshe umutwe nababwiye ko anjyanye ahantu biti gasogi kuva igasogi kugera igikondo mu by'ukuri ndibaza ko niyo nari gutega bisi ngira ngo ntibyari gushoboka kubera ko byari kurangirana n'amasaha y'akazi yarenze byari kunsaba gufata moto kandi mu by'ukuri nari namwinginze ko twashaka inzu hafi kugira ngo nkomeze ka kazi kanjye rero byabaye ngombwa nabwiye ngo umwami ntiyica hica rubanda bosi wanjye ntago ari mubi kuko yaraze ubuzima mbayemo ntago yigeze anyirukana ahubwo muri bamwe bamwungirije nibo babaye ibikoresho byo kugira ngo bandwanye n'ubundi kuko n'ubundi mbere tumvikanaga bitewe n'ibyo basabaga njye ntashoboraga gukora rero niyo mpamvu babigize urwitwazo wa mugabo yinjira mu kazi kanjye asa nk'ubakoresha yego asa nk'ubakoresha basa nk'abumvikana mbese biba birebire nawe bamugaragariza ko kazi nakanze ariko mu by'ukuri nawe ukuri yari akuzi kuko icyo gihe njya mu kazi bakambwira ngo babaye bampagaritse mu kazi bakanga ngo ninjye kuri tere kwerekana muri tere umugabo yarambwiye ngo nusubirayo uhita ugumayo rero ntabwo nigeze nanga akazi kanjye naho kazi avuga yanshakiye ntako nzi avuga ko wamugoye kugira ngo akore akazi kuko mutari warize ntago kwiga ntago bari mu gihugu bose bize kandi ntanubwo yaraje no kunshaka bize ntago abantu twese tubayeho kubera ko twize yari yarize yakubwiye ko yari yarize angahe ntayo nayo ubwe sikoro yize cyakora amashuri yize nayo ubwe sikoro sibyo ngewe rero amashuri ntayo nize nubwo ntize amashuri asanzwe suko nabuze ubwenge hari impamvu nyine yabyo ariko ntabwo yakagombye kugira iturufu kuko ako kazi nubwo ntari mfite amashuri ariko kari kantunze nanababwiye ko hari byinshi nagiye mukorera muri ako kazi nakoraga rero ntabwo yakagombye kuba yari kumva ko agomba kubigira iturufu ngo yinjire mu kazi nakubwiye ngo Auguste yabaye igikoresho muri kimwe cyo kundwanya mu kazi cyo kundwanya hanze cyo kundwanya mu buzima busanzwe mu nshuti nibyo nyine Auguste ubundi yaje yari nk'igisubizo cy'abantu benshi batashaka ko nkabamo ubundi umbwiye ko ibintu wabiseye kuko yari ibyawe mwarashyinyiwe mujya muri yanzu wabagamo mwinjiye mu nzu ibikoresho ari ibya Auguste nta bikoresho yazanye uretse imyenda yazanye nta na kimwe yigeze azana ni imyenda kandi narayimusigishye inzu yavuze yakodesheje amezi atatu mukayibamo ngo yari yakubwiye ko muri bibiri mu kwezi kumwe mugahita mujya muye yubatse iyo nzu ntabwo yayikodesheje ntabwo byabayeho iyo nzu kuyikodesha n'ubundi yakodesheje amafaranga yanjye ibihumbi 360 kuko yari inzu y'ibyumba bine na saro ifite n'amadusha abiri mu nzu hanyuma rero mu kuvuga ngo aho ngaho twabaga ni ukuvuga ngo aho yari yanjyanye igasogi bwari uburyo bwo kugira ngo abone uko antoteza neza n'iyo nzu yavuga ntayo nari nzi nta niyo nigeze mubaza nta niyo nashaka kumenya njye nari ngiye kubaka urugo ntabwo nari ngiye kubaka ibintu narashingiye ku bintu mba narakomeye ku byanjye nawe akabanza akazana ibye tukabihuriza hamwe ariko nta na kimwe cyegeze anyereka naho yavuga ngo yaratuye yavuze ko mu kiganiro cya mbere yakoranye n'ura munyamakuru wundi ngo aho bagiye ngo yasanze inzu irimo materiyeri zose ntazo yibeshya sibyo ntano nizuwo mukecuru nyine ntago ari izanjye kuko sinanazishakaga nyine zari zishaje ansaba ko twagura ibishyashya nk'abantu tugiye kubaka umuryango
kuko numva waro duhurije hamwe numvaga ko kubigura nta kibazo kandi rega nta n'ikibazo kirimo kubigura muzi ko mugiye guhuza imbaraga ntaga ari kibazo nkuko nabasore bagenda bakabigura abagore bakaza basanga byusushye numva atari kibazo ahubwo ikibazo gihari nuko utakaza imbaraga hose tagombye gutakara nuko bimeze tugana ku musozo wenda tuzagirana n'ikindi kiganiro mu ngo eshatu wagiyemo ikosa wishinja kuba zitabitaragenze neza niri uzi ikosa nishinja kugeza uyu mwanya ikosa nishinja no gukora divorce ngatandukana n'umugabo wa mbere iyo kosa nishinja nkongera ngashaka ari naho hantu mperamo abantu isomo simvuze ko abantu bakwicana bagira ku rwego rwo kwicana ngo ntibagatandukane ariko mu byukuri ari nacyo ngiraho inama abantu bubatse cyangwa se umuryango ishingiro rya byose no kuganira guhuriza hamwe mukaganira mukaje inama mukumvikana ku kintu ahubwo ntiwumve ko abandi bantu bo hanze aribo babubakira ikosa nishinja rero nukongera kubaka undi muryango ikindi cyakabiri nishinja nukwizera umuntu nukwizera umuntu cyane nukuvuga ngo uri mu bemeranya neza ko urugo rwa mbere rukunaniye no ntacyo wajya gushaka mu rwa kabiri ushatse wabireka irashoboka ko ushaka ko bwa mbere bikanga bwa kabiri bigakunda ahubwo ikibazo kibaho ni kimwe nuko abantu bagukubitisha inkoni y'ibyo wanyuzemo bakabigira iturufu yo kugukubita hasi mu buzima nta muntu numwe udakosa ahubwo wakosa akahita bigira urwitwazo ngo n'ubundi warananiranye n'ubundi kanaka n'ubundi mwarananiranywe ninge wese wagushobora nimba mwagiranye ikibazo mukagombye kwicara mukakiganiraho mukumvikana mutagombye guhamagara abandi bantu ku ruhande ngo bagikemure mwebwe ubwanyu ko muri babiri nimubanze mwikemure ikibazo mugombe mubone guhamagara abandi nuko bimeze uretse iryo kosa wishinjaga naho isomo wigiye mu rushako mwizonge eshatu wanyuzemo ni iyihe isomo nigiye mu rushako isomo navuga ko ari irihe amasomo ni menshi isomo rya mbere ni ukwihangana ni ukwihangana niryo somo rya mbere iyo wihanganye byose birashoboka ariko hari igihe wihangana uwo muri kumwe adashoboye kwihangana ariko ubishoboye ni byiza ni byiza gusa isomo naho abantu batarashaka bwa mbere cyangwa bwa kabiri ni ukwihangana naho twebwe twakoze divorce sinzi ko byakunda kubera ko ariyo nkoni badukubitisha n'ubundi warananiranye nuko bimeze wambwira uti mu byukuri uretse gushaka kunsebya nta wigeze mfatira mu bandi bagabo naho se gukunda inkoko n'ifi yavugaga ibyo byabagaho ntabyo nzi kuko nzi ko ntamarahangira nyurwa n'utwo mbonye nkanyurwa n'uko ndi ikinababaje n'izo nkoko avuga nayiriye rimwe ari nanjye nyine twiguze muri amafaranga yawe yanjye ayo mafaranga avuga yahembwe umushahara avuga nikira kari yabonye cy'ubushoferi nukunsebya nukunsebya ndibaza ko yashatse kungira agaca kandi ntariko ntago ibyo byose mbigenderamo nyurwa nuko ndi nkarya ibyo mbonye byose biranyura murakoze abari badukurikiye reka ikiganiro ngisoreza angana ntaza kuryoherwa amasaha aba menshi bikabarambira tuzagira ikindi gihe cyo kuganira na Tasiene Tasiene ndamushimiye n'aba badukurikiye turabashimiye cyane akora subscribe kugira ngo gahunda zose zigende neza gatanu kuri gatanu murakoze cyane akoze nawe